Izirero ni breaking news na makuru mashya cyane ashizwe ahagaragara n'ubutabera bwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha RIB ni muri uyu mugoroba kuwa 30 Kanama uyu mwaka turimo 2022. Ni breaking news na makuru tugiye kuba tugarukaho ku buryo buvunaguye na cyane ko inkuru irambuye iyo tuyikugezaho mu kanya gato cyane kari imbere. Na makuru avuga ko Eduwari Bamporiki wari umaze iminsi myinshi afungiye mu rugo rwe, kuri ubu noneho dosiye ye yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha. Byose tugiye gukomeza tubigarukaho gatanu kuri gatanu, ariko nanone mu nkuru ivunaguye kuko inkuru irambuye yo turayikugezaho mu kanya gato cyane kari imbere. Hanyuma rero nyuma y'uko nkugezaho izi breaking news uraza kunyemerera nongere nkwibutse ibijyanye n'itabwa muri yombi rye n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ku buryo budasubirwaho. Mu kanya gato cyane gashize rwamaze gushyikiriza ubushinjacyaha dosiye ya Bamporiki Eduwari wahoze ari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko ndetse n'umuco. Uyu bwana Bamporiki ndakwibutsa ko akurikiranyweho icyaha cyo gusaba kwakira cyangwa gutanga indonke RIB ikaba yamushyikirije ubushinjacyaha nyuma y'igihe akorwaho iperereza. Aya makuru nk'uko natangiye bigusezeranya ku buryo burambuye ndayakugezaho mu kanya gato cyane gashize, gusa tukwibutse noneho ibijyanye n'itabwa muri yombi ndetse n'iyirukanwa ry'uyu mugabo Bamporiki. Na makuru yaramaze iminsi, reka tubanze tuyakurikire. Ubu nijye mu kanya gato cyane kari imbere nibwo nza nkugezaho noneho iyi nkuru ku buryo burambuye. Ni inkuru abanyarwanda ku mbuga nkoranyambaga bakomeje kugenda bavugaho byinshi bitandukanye, ahanini rero bishingiye no kuba uyu mugabo yaramaze igihe kirekire afungiye mu rugo rwe. Ere mu Rwanda ho bwana Eduwari Bamporiki aherutse guhagarikwa ku murimo w'umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco ku nshuro ya mbere yarayemeye ko yakoze icyaha cyo kwakira icyo yise indonke. Mu butumwa yanyujije ku rubuga rwa Twitter, bwana Bamporiki yanditse asaba imbabazi. Yagize ati, nyakubahwa umukuru w'u Rwanda Paul Kagame, narahemutse umutima wanze kumpa amahwemo. Bavandimwe nshuti zanjye namwe abankurikira kuri urubuga, nakoze icyaha cyo kwakira indonke nkaba ntafite irindi jambo navuga usibye kubasaba mwese imbabazi ndatakambye. Ni ubutumwa bwavuzweho amagambo atandukanye n'abatari bake, cyane cyane ku mbuga mpuzambaga aho yanyujije ayo magambo. Mu butumwa bwagaragaye kuri Twitter harimo n'ubwa Perezida Paul Kagame w'u Rwanda wasubizaga umwe mu baturage bari babaye nk'abumva ubusabe bwa Bamporiki. Muri ubu butumwa Perezida Paul Kagame yagaye abahora mu bibi bagahora basaba imbabazi, agira ati, na Bamporiki niko bimeze. Yavuze kandi ko hari abandi benshi bameze batyo, ko umuntu wese yakora icyaha ariko no kukirinda bishoboka. Perezida Paul Kagame yashoje ubutumwa bugufi yandikaga kuri Twitter avuga ko no guhanwa nabyo bifasha. Iyi ni inkuru igikomeza Ijwi rya Amerika izakomeza kubakurikiranira. Reka ariko umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika Asumta Kabogi abanze atwibutse uko iki kibazo cyamenyekanye bwa mbere, anatubwira bimwe mu bizwi kuri Bamporiki. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB yabwira Ijwi rya Amerika ko Bamporiki akurikiranyweho icyaha cya ruswa n'ibifitanye isano nayo. Ubungubu akaba ari byo kwicanwa bikaba biri no mu iperereza. Amakuru y'uko Bamporiki yaba arimo gukurikiranwa na RIB yatangiye kuvugwa kuva kuri uyu wa kane, kugeza ibiro bya Minisitiri w'Intebe bitangaje ko yahagaritswe ku mirimo. Itangazo rya Minisitiri w'Intebe rimuhagarika ku mirimo ryasobanuraga ko ahagaritswe kubera ibyo akurikiranyweho. Mu makuru yavugaga kandi n'uko atari Bamporiki wenyine wari ukurikiranyweho na RIB, ko hari n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ubukungu bwana Merari Mpabwa n'amaguru nawe wari ukurikiranywe na RIB. Umuvugizi wa RIB yemerera Ijwi rya Amerika ko uyu muyobozi mu mujyi wa Kigali nawe yabajijwe na RIB, gusa yumvikanisha ko yahise ataha nta bindi byakurikiyeho. Bamporiki yakunze gushishikariza urubyiruko gukunda umurimo, yaraherutse gutanga ubuhamya ko yakoze akava ku biceri 300 yavanye iwabo mu karere ka Nyamasheke, ubu akaba ageze kuri miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Mu bantu basanzwe ikibazo cyo guhagarika Bamporiki mu kazi ndetse no guhita akurikiranwa n'ubugenzacyaha biravugwa ku buryo butandukanye. Uyu ni umunyamakuru Oswald Mutuyeyezu. Leta y'u Rwanda nta
kirera babandi bitibisibinini urabizi baravuga bati urwanda ni cyo gucambere muri afrika cyangwa cyakabiri cyagatatu mu kurwanya ruswa ako bakavuga bati kifatirwa abatanze twaruswa twabibiri abakire twaruswa twabitanu abanini ntabwo bagerwaho ubu rero kine igishimangira yuko n'abanini iyo baketwe batakingirwa ikibaba abatanze ibitekerezo kandi bagaragaje uburyo ibyaha bya ruswa ubundi bitihanganirwa mu rwanda wabikoze ubundi yahita gatabwa muri yombi bakaba ariho bahera bavuga ko Bamporiki dosiye ye yazarangira nta bindi bimenyekanye Bamporiki Edouard n'umwanditsi w'ibitabo umusizi umuhanzi umukinnyi w'ikinamico muri 2013 yatorewe kujya mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepute aza kuvamo agirwa umuyobozi w'itorero ry'igihugu nyuma muri 2019 umukuru w'igihugu yamuhaye inshingano zo kuba umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubyiruko n'umuco Asunta Kaboyi ijwi rya Amerika I Kigali igihugu Paul Kagame mu rugendo yarayakoreye mu ntara ya Majefu ni Burasirazuba yasavye abanyagihugu gutinyuka bakiyamiriza imikorere mibi y'abayobozi yemeza ko ariyo iteza umurindi w'ibiturire President Paul Kagame yabigarutse ko ejo kwa gatandatu mu karere ka Nyamasheke aho yaganira n'abanyagihugu bo muri ako karere mugezi wacu Temistocle Mutijima yadukurikiraniye ivy'urwo rugendo maze adutegurira ino nkuru Mumbwirwa ruhame ku kibuga cy'umupira cya Kagano, Perezida Kagame yashimye abaturage ba Nyamasheke ku ruhare rwabo mu kwicungira umutekano cyane cyane mu gihe aka karere kimwe n'utundi dukora ku ishyamba rya Nyungwe kari kibasiwe n'ibibazo by'umutekano muke waterwaga n'ibitero by'inyeshyamba za FRN aho umukuru w'igihugu akaba yabasabye gukomeza gukorana neza n'inzego zishinzwe umutekano bashimiye inzego z'umutekano kuntu byashoboye guhashya umwanzi ariko inzego z'umutekano ntabwo zabigera ibyo byose mudafatanije namwe mwabigeze murari ni mama wafashije kugira ngo batsinde uwo mwanzi mukomerezaho rero inzego zo zigezi muzitabaza ari uko byabaye ngombwa namwe mufite aho mugejeje kandi niko byagenze abaturage mwarabanje mwirwanaho ni mu mwatangaga amakuru abatakaje ubuzima ariko nagira ngo rwose mbashimire cyane kuri ibyo Perezida w'u Rwanda kandi yongeye gukomoza ku mikorere mibi ya bamwe mu bayobozi badindiza abaturage bagamije kubaka ruswa asaba abaturage kutayihanganira bakayamaganira kure byanaba ngombwa bakabimugezaho ubwe ubanza ujya kureba mu biro akabanza akakujaragiza akakubwira genda uzagaruke ejo uzagira ute ibyo ni umuco tugomba guca rwose byanze bikunze kandi ntimugatinye niyo bitwa ngo ni abantu ari babandi batunguka bakabona ko mukwiye guhungabana cyangwa kwiruka buriya iyo twabamenye buriya bajya ku murongo ntabwo abo mujye mwifatanya mu byanjye ndetse murebe uko mwabitugezaho tubirwanye nta ruswa nta bituga ku kazi nta kimwe n'ahandi yanyuze muri uru ruzinduko rw'iminsi ine Inyamasheke naho byagaragaraga ko abanyotewe no gutura umukuru w'igihugu ibibazo ari benshi cyane ibibazo byaba hanini byiganjemo iby'akarengane ndetse n'iby'ubuhemu n'ubwambuzi bakorewe na ba rwiyemezamirimo Nkuya ati ari umugabo umwe avuye I Kigali witwa Habiyambere Guillaume atwara ikawa z'abanyamuryango zifite agaciro ka miliyoni 46,558 ibyo byabaye ryari byabaye muri 2016 wabigejeje he reka mbashaka kumenya icyo gihe hari abayobozi bicaye hano n'abandi batari twabigejeje mu nkiko turamutsinda dushaka umuhesha kugira ngo turangirize ikibazo amakuru twakuye muri aradibi no mu kigo cy'igihugu cy'ubutaka batubwiye yuko yakoze uburiganya mbere imitungo yiwe tiyayiyandikishaho icyo kibazo cyawe kirakemuka vuba murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika niba atanahari bazashaka bazakurikirana umutungo we niba yaba yawushyize mu yandi mazina y'abandi bantu bizamenyekana bazavanamo ibigomba kwishyura abantu aha kandi hongeye kugaragara bimwe mu bibazo Perezida Kagame ubwe yagiye atangaho imirongo y'uburyo bwo kubikemura mu myaka yashize ariko bikaba bigaragara ko nta kigeze gikorwa mu kubikemura uyu yatangaga ikibazo cy'inzu yaguze kuva mu mwaka w'ibihumbi 2015 ariko kuyegurirwa bigatambamirwa n'ubuyobozi bwa banki nkuru y'igihugu BNR ikibazo yari yagejeje ku mukuru w'igihugu mu 2019 ariko kikaba kitarakemukana n'ubu nyakubahwa perezida wa repubulika n'ikibazo mwaragikemuye Musanze mu giha uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho kuva icyo gihe na n'ubu nkaba n'abasabaga ko ari mwe mwanyemuriye ikibazo kuko n'ubundi abo mu